Mukomere, mukomere, mukomere. Ya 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 ya, mumbaza muteze. Meze neza. Za minsi myinshi. Meze neza. Fresh kabisa. Wari ubuze. Ah, ntabwo ari cyane cyane, ndabona mukeye mu bwenge. Kuzamura ni kure cyane, ahubwo ndumva afite n'inyota. Nturutse ahantu kure cyane, ndumva icyaka kinyishe, ahubwo se ni amazi mufite mu ntoki? Sabi, zanira umushyitsi amazi. Urabona rwose numvaga nshaka kukubona rwose. Uranyemera? Cyane rwose, numvaga nshaka kukubona. Nari mfite ubwoba ahubwo ko ntabibona. Njye rwose nkukunda, byararangiye rwose. Numvaga ninta kubona uno munsi uraba ari mubi kuri njye. Iminsi yose se yahoraga ari mibi? Iminsi yose rero ntabwo yabaga ari mibi, ariko rero uyu munsi nari nabyiyemeje ko ndi buze nkakubona byanga bikunze. Umva rero nkubwire, kunyemera kwawe ntacyo bikubwiye. Mbese uzi ko hari umwana afite nemera? Umwana ufite reme, ego koko. Ariko simbwira, kariya gahungu nabonye cyagihe uherekeje, kariya gahungu ni kahe? Nibwira. Ngo agaki? Muba muri kumwe? Agaki? Kariya gahungu baba bakita. Umva nkubwire, niba aricyo cyakuzanye, utaguruka ugenda. Oya, hafi, ariko kariya gahungu cyemba mbona. Agahungu? Agahungu. Tafuse niwe uri kuvuga? Ngo ni ego, ni uko ngo ni itaha. Uriya afite bakuru be baba muri Amerika. Muri Amerika. Buriya rero hari ukuntu twazipanga nko kugenda kwiga. Cyongeyeho imboga, ubona se ikemba ndi kucyifuza, hari ukuntu nyine twakwikundira neza. We iyo muri kumwe uba wumva umerewe neza ubuto. None se amazi aratetse? Aratetse, tuba twarateguye. Nawe ubundi se harya ngo bakwitendera? Izina ryanjye yitwa Sabine. Nanjye nitwa Boy. Sawa sawa, nturangize. Aho kuva aho utongera kuvuga agahungu, yitwa Tafu. Reka nkubwire. Ntongere, reka nkubwire, nakubwiye ngo kunyemera kwawe wowe ntacyo bivuze. Oya, se mwese, we reka maze nkibaza ikibazo. Iyo muri kumwe wumva umeze ute? Njye mba numva atanzamo neza, ariko nyine wibuke ko afite bakuru be baba muri Amerika, hari igihe bazazana ikofi. Muri Amerika? Oh, muri Amerika. Ye, okay, noneho rero njye kukwereka uburyo dupanga deal. Njyewe nzi koga nawe nakwiga. Ni ukuvuga ngo wazana iyo kofi, tukayirya. Ahubwo rero nibahise kujyana ibiryo byawe. Nyine wumva hese nawe urabyibuka. Oya. Urabyivugiye uti iyo turi kumwe mba numva nawe njye kwemera abantu. Ahubwo niba ari ibyo umwitaye, azana ngo nayayazana ngo tukayarya. Ukajya jye nakwitaho, ukanatemberana nyine, ukabona ko biryoshye. Jye rwose nawe nyumuherekeje ndababara, ndababara, mfite agahungu kari agahungu koko. Agahungu ariko? Mwese mvuga tafu se? Hafi nyine. Aha, tafu, tafu. Nyine nkubwire ngo wowe na n'inshuti yanjye. Gute? None se ikofi ayizana igihe nawe? Nyine. Ese ndakubwira, umukoma wanteye se ukabizi wampaye kuki? Ahubwo reka nkubwire, oya. Ye, oya, genda simushaka. Ubu waba udakukira uzakugushimira, maze kabona ni agakunda gafite iki? Stress neza sha yatuma nsoma bikanatinda. Mana yanjye. Ukampamagara ejo araze twiganirire tube duterana story mubwire ibimbayeho. Mbega boyi. Atayifatara. Ndabona riramamagaye reka nze mwitabe. Wiriri. Sha meze neza. Igo umeze ute? Ndi mu rugo. Iyi umeze ute? Njye sha meze nabi. Igo. Ntiheruka nkubwira yuko Shira agiye kunsohokana. Sha byabaye bibi ntabwo wabyumva. Byihorere. Nyine twaragiye bigenda neza noneho nyuma tugiye gutaha njyewe sinzi ukuntu byagenze nyine nabaye nk'umuntu uguye muri koma. Nyine aho nkangukiye nisanze mu ishyamba jyenyine ndangije nyine ndamubura. Siniyumvishaga aho yagiye kuko twari tuhari turi babiri ariko nyine nakangutse nisanga mu ishyamba ndi jyenyine. Yego. Sha ntabwo byakunda ko nza kugusura ahubwo wowe ngwino ndumva ntameze neza. Yego rwose sha byihorere ibintu byambayeho ni agahomamunwa. Yego ntacyo nyine ngwino unyisurire nanjye umunsi nakize nzaza. Wanguka. Yego. Ntacyo nyine we banguka. Nibereye mu rugo nari niyicariye mu rugo nyine ngutegereje. Ariko si iyi nka yoyo uko iri kubigaragura hariya iryamye. Iyi nka nayo isigaye igira umwanda ariko ntacyo. Uriya mukobwa aramutse yitonze nayimuha kabisa. Atabaye ininja nk'izo njya mbona. Kanza njye kuyahirira iby'umugoroba ariko ntari. Reka nze nyikubire tu. Kanza nyikubire vuba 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 kugira ngo ikure. Kure byadanje ntangira njye ngo amata. Nari mvuze ngo nayiha umukobwa ariko nshobora kuyiha umwana wayo. Nkabanza nkakura neza nanjye ntirondereze. Ubu koko nzabigenze gute? Ubu ngubu nzajya nahira ngira ibyo mbonye byose. Mushiki wanjye yabaye icyomanzi yirirwa agenda yabaye ishinzi. Gusa ubu koko itemamagara muri Amerika yewe. Jewe ariko nkeneye kubabwira ko yananiye ubu magingo aya yagiye tutazi aho yagiye. Kanze mbibabwire rwose. Reba nk'ubu ngubu ariko ntari kanze mbibabwire. Aro bavandimwe banjye reka mbabwire. Aro telefoni bakira. Aro. Aro. Bavandimwe banjye reka mbabwire rero jewe ikibazo mfite. Ubu ngubu rwose yaragiye. Ubu ngubu ntituzi n'ahari rwose jewe byaracanze. Ni jewe nahirira inka ubu ngubu byaranyobeye. None se mbigenze gute? Ubwo ngubwo rero umbwiye ko namwihora nkituriza nkita ku nka mwazaza ataraza ubwo nyine tukamenya ko atunaniye. Nta kibazo ubwo ngubwo nyine ubwo nzajya nyitaho ariko nyine nkeneye n'amafaranga ko twafatanyaga kwahira nkeneye amafaranga ngo mbe nashaka nk'umwana azajya anyahirira. Murakoze. Ubu ngubu noneho ubu ngubu nijye nawe byo kwiza. Jeanne. Sha urakeye. Anje. Zana intebe tubonye umushyitsi. Sha urakeye pe. Se ko ari ibisanzwe, ntabwo Njye birenze. ntabwo wamenya ibyambaye. Ahubwo we numvise ufite amakuru. Riri, bimeze gute se wawe? Kameze neza, komeza. Komera. Aho mbwira rero. Nihorere, uzi ibintu byambayeho? Muheruka mubwira ngo ngiye gusohokana na Shira. Yansohokanye ahantu heza, my friend, heza. Heza. Narahakunze. Icare neza ahubwo yamwe. Ntabwo wabyumva, uzi ibintu byambayeho? Ni ibiki se? Hari heza, ahantu mu dushyamba twiza, anyereka n'ibintu nari nzi ndabimenya, ari ibintu by'ibihuru nyine bimeze ukuntu, arambwira ngo gukora sinari mbizi, ntabwo wabyumva. Noneho icyansekeje ari nacyo cyambabaje gituma ndwaye, twaricaye turi babiri, sinzi ukuntu byagenze, nanjye byarangiye nisanga ndi jyenyine ndyamye. Nyagasani. Siniyumvisha ukuntu Uducagingiye byagenze. Telefone. Siniyumvisha ukuntu byagenze, nakangutse nsanga ndyamye iwe ntawe uhari, ndibaza ngo yagiye. Mbese ubwo yari yagiye? Ntabwo mbizi. Mbese niwe wari muri kumwe yagiye utareba? Twari turi kumwe gusa nyine mu minota mike nanjye nazi nahise nikubita hasi. Ntabwo byumvikana. Naryamye nk'amasaha 3. 3. 3. Mwangutse ndamubura, ntabwo wabyumva. N'ubu nturamubona? Ubu se nabona ari bwamubona ukabona ari ko ndwaye uko basi yawe ntanamubonye ngo mubaze uko yagiye. None se ubwo twakora iki? Tuzabigenza dute? Ntabwo mbizi. Gusa nyine ni Na phone ye ukwihangana. ndayihamagara ngasanga ntiriho. Ni ukwihangana, nta kundi. Nta kundi nabigenza. Gusa ubwo Nawe waragiye urituriza uranyanga. Ahubwo rero Nibaza mfasha. impamvu. Ntabwo wabyumva icyo nayimuhamagariye. Mbwira rero. Mbaza ngo ngwiki. Hi, byagenze bite? Nari nicariye mu rugo. Ndabyumva. Ndasoma agatabo. Yego. Ndi kubona kagahungu ngo ni bita boy, ntabwo kazi. Agahungu gakunda kwambara udupantaro tumeze ukuntu hasi. Nuko rwose. Yego, ndakazi. Komera rero mfasha. Ubwo kaba karaje. None nagukunze nyine ngo urabyumva. Ndangije namubwiye ngo mfite umwana nkunda nemera. Ariwe tafu. Nawe urabyumva. Nyine yaje Ubwo amusabye ibintu byinshi byagenze cyane. bite? Namushinurije wawe. Aragenda. Ahubwo mbaza ngo bushye. Mbwira. Namubwiye ngo afite bakuru be bo muri Amerika. Hari umunsi bazameramo urufaranga. Igo. Tukiryohera. Ahita ambwira ati wowe ayo mafaranga bareke bazayazane ubundi ngo uyazane ngo tuyarye mana. Ye, uzi icyo ikimugenza? Arashaka yuko bakuru ba tafu bazajya bazana amafaranga mwarangiza mukayasangira. Ubwo hagati aho ngaho tafu nkamubeshya. Ugahita umubeshya nyine kutamukunda ugakunda boy. Ntabwo byakunda. Namusohoye nabi mu rugo iwacu rwari ntuzanahagaruke. Ubwo natindanye no kumukomagura. Ni ukumuhiga nanjye akampa ayo makuru. Ntabwo wabyumva. Shariri, ntabwo wakwiyumvisha ukuntu twari twagize ibihe byiza. Narakangutse baraje, ubundi first of all yankubise uwo muntu sinanamuzi. Yari yifuza, ntiyanagaragaraga, yankubise akantu mu bihugu mpita nsinzira. Shariri, byihorere sha, ntabwo wabyumva. Amasaha make ni 3. 3. Akangutse nditegereza ahantu nyine kubera ko twahasohokeye ni ubwa mbere nari magiye, sinari imana. Ndabyumva. Narakangutse mbona amashyamba gusa ndamubura. Usanga yagiye kera. Naratekereje si yagiye mu ijuru, yagiye, ndabyumvisha birashyamba. Mu ijuru ntabwo wabyumva. Jane, ni ibiki numvishe ngo wakubitiwe mu ishyamba? Inde? Wowe. Umva mubwire Anje, menya ibyawe. Umva narakubwiye wagakuwe. Kunyinjirira mu buzima, menya ibyawe. Umva reka nigendere. Genda cyangwa ubireke, byose ni kimwe. Buriya shampoo wanjye ni umufungamutwe, ntabwo wabyumva. Mwihorere bari ubundi uriya ni akadage. Afunze umutwe. Bari bamwe bavuga ngo ni abo hambere. Yego mama, ririsha byihorere, buriya mukuru wanjye yarayobeye, ntabwo wabyumva. Ahubwo se nigeze nkubwira? Ntabyo wambwiye. Yaje mu rugo. Mukuru wanjye. Ngo iki byaramuzinduye. Azi kukureba wowe. Aza mu rugo. Ngo bigende bite? Arambwira ngo waramunaniye, ngo wambaraga imyenda ngo ntazi, ngo yacitse aha, ngo ubukabutura. Mukuru wanjye nzamugire. Arangije arambwira ngo nzakugira inama. Ntumbwire yuko wamubwiye ngo uzagira inama. Naramubwiye. Sinzi ko Jane ibyo bintu ajya abikora. Ntigusa cyane, ntigusa nzabura mugira inama. Ntacyo nigeze mvuga. We waramumva mukuru wanjye aragoye. Jani we! Jani, Jani! Eh boyi, bimeze bite boyi? Iri kuri hano. Mbona rirahindutse. Imana ishimwe. Tomera. Ahubwo wasanga ari n'Imana ibikoze kugira ngo duhurire hano. Aho ubundi reka nkubaze boyi. Ugenda aho ndi umuhanda. Tekereza nawe ako kantu. Oya reka nkubaze. Ugenda aho ndi umuhanda. Imana irabikoze. Aho ngiye hose ugenda tuvuye mu rugo Rwose, uyu none munsi- urankurikiye usanze Uyu nawe. munsi ndatanga ishimwe. Boyi Shimwa banza Mana. wicare, banza wicare utubwire. Nawe ubundi. Unyegera. Kugira ngo Ako se riri wajya utekereza. Riri gabanya amahane. Reka umva nkubwire. Mbabarira boyi. Nakubwira ukeneye kumwumva. Ahubwo Ata wenda amakuru boy. uyu munsi ndashima Imana we. Imana ushimwe kabisa. Nagiye kumusura ndamusanga. None n'uyu munsi turahuye. Ahubwo wari ukwiye no kumuhura. Umva nkubwire boyi. Utongera kunkora taxi. Hagati aho Jane, Nkubwire ata ufitiye boyi. amakuru. Amakuru. Uguzi ibyabaye kuri sheri wawe. Sha byihorere. Njye rero twarahuye. Twahuye ahantu mu nzira ubundi igenda nirira umwembe turahura. Duhura umutipe agenda acumbagira yikanda mu mugongo. Si ukubeshyana Nyine naramusetse. banza wumve. Yaransohokanye. Noneho nsohokanye turasohoka nyine sinzi uko byagenze bankubita akantu hano. Ndasinzira nasinziriye amasaha 2. Nakangutse namubona. Nari narabuze irengero ryiwe. Sinibazaga ahantu yagiye ahubwo mbwira umbwire neza ahantu sheri wanjye ari. Buriya rero Umva nkubwire. Uvuge gakeya kuko ndumva. uzi ukuntu uvuga neza. Sha buriya reka mubwire. Uvuga neza ku buryo iyo uvuze binkora ku mutima. Njye yarambwiye ngo yasohokanye sheri we. Arambwira ati twasohotse turagenda musohokana ahantu heza haryoshye mu gashyamba. Hari heza pe ntabwo wabyumva. Noneho ngo Nari nanahakunze. ubwo ngubwo ngagiye kubona ngabona umuntu araje ngagukoze ku irugu ngo ubu uraryamye Nahise nikubita hasi ako kanya. urasinzira. Ubwo si byabaye nyuma se uwo mutipe yarakubitaga arusha n'ininja. Yari yifunze. Njye namubonye agacine gatoya agenda. Ni ukuvuga ngo uwo mutipe ubanza ari ininja, ni ininja nako ni ininja kuko yahise akubita sheri wawe. Ubu se kuko muri make arimo arahora iki sheri wawe. Amukubise nawe ahita asinzira arangije ahita amwikorera amujyana. Ubu sheri wasanga yaranyenze agira ngo ni njye wabiteye. Yamaze kumwikorera ahita amujyana amurambika ahantu arangije aramukanga. Nari nasinziriye sinari nzi iyo biva n'iyo bijya. Amaze kumukangura se uzi ibintu yamubwiye? Byagenze bite? Serire ku kintu yabona. Yaramubwiye uzongera kwegera uriya mukobwa tuzahita tukwica. Sheri ndamukunda nanjye ntabwo namubona. Ariko nga amajwi yumvaga kuri telefone bamaze gukangura kwazo ngo yumvaga ari nk'abanyamerika bari kuvugana. Abanyamerika? Cyane rwose. Abanyamerika si bakaba banzi. Mwese tekereza nawe se mu Rwanda haba ininja. Ubanza yari yaturutse nko muri Amerika aje gutera byanga bikunze. Ni umunyamerika wagukunze akaba yarohereje umuntu ngo aze yihanangirize kwazo kugira ngo atazongera kukegera. Umunyamerika? Umunyamerika tuziranye. Kuko ibintu yamukoreye yaramuvunnye umugongo amuvuna amaguru. Njyewe naramutahanye narikanze. Sinibaza ukuntu ubu ngubu sheri ameze. Icyamunyereka. Ararembye. Ese riri ko wacecetse vugisha undi mwana. Undi wawe uyu nguyu? Boy nyine. Uvugisha we yaje kureba. Boy ngenda mwemera. Nakubwiye ngo tuvuye mu rugo dushwanye iniga. Uyu. Ese boy mufitiye. Uba mubwire nawe uzi. Ceceka we winavuga tuki. Arakubwira kubwira. Umutipe ushaka ngo azane amafaranga tuyarye. Aho yakoreye. Ayafite wayashyiramo ntacyo. Ubaye muri bamwe. Hari ibirenze. Uba mubwire boy. Riri ni inshuti yanjye. Riraragorana ntabwo nakubwira ibya sheri wawe byacu byihore. Byereka mubwire. Ratanyibwira ibya sheri. N'ubundi ni ukuvuga ngo ubundi yararembye. Telefone ntago ashobora no kwika. Kiriho ahubwo. Ndamuhamagara ngasanga yiriwe. Ntiyagira n'imbaraga rwose ziyifata. None se sheri. Mo sheri. Aha, none uragiye. Buretse gato ariko. Yego mama, bose baragiye. Ase murasaze. Na Riri aragiye na boy aragiye ubuse mbigenze.